Mawe, ndagiye, nta kundi nyine, komera. Ngiye aho abagabo umugambi ntagomba kureka. Ngiye ndi intwari kandi humura nzagaruka ndi mumure tuzagaruka. Ibi niko bigendeye, amahitamo ari amwe, burya umwanzuro ni uwo gusa. Nitutanagaruka mawe ntimuzakine imyiye ko buryo yagurutse agiye akenshi umubare agarutse. Njye ndagiye, Imana yo mu nzu y'abataneshwa, ndagiye ariko mumure nzagaruka. Gahunda ni ya yindi, ni amani yetu. Unarebye urwo tugiyeho ntirugoye, rwo ni ukurinda si ukugarura, gusa ntibyoroshye, ni ugusenga mukaturagiza ya Mana yanyu ya kera. Dore tugiye ari ntawe utwizeye, gusa mumure tuzagarukana intsinzi. Ngayo nguko rero mawe, winsaba gusibira none si ndi kugusuzugura, ubu nkuze nsanzwe nkumvira nawe urabizi. Gusa igihugu ubona nkirimo umwenda, gifite byinshi byo kwitura, nkagicira amaboko yombi ntakirimo nzitwa umunyamahanga. Wibuke kindihirira niga tubona twese naho byava bukeye kimenyera, niba urushye nzajya nishyura nyir'ibyo, ndasigaye nanjye nkarya ifiringi. Harya ubwo ndinde wo kubirenga nkajyaho nkitwa ntibindeba, nubwo ntawe udatinya urugamba? Mawe, nibyo kuba umugabo ntibyoroshye wenda, gusa nanone kuba imbwa ndanze. Ndamutse mpinduye umwanzuro wanjye naba ntengushye isominari. Nta kundi nyine ubwo nikomera, nibiduhira muzabona tugarutse, kandi nibitana urwanjye ubwo ni urwo ngaho. Kangenda ubu bagenzi banjye barantegereje, nanze kugenda nk'abandi ntasezeye abanjye. Buriya Imana nibishaka tuzasubira, kandi nibyanga nyine ubwo ni uko bigenda iteka. Muribuka urwo mbakunda, murabeho. Semakamba, murabeho, ndagiye. Aho gupfa mu nga nzapfa kigabo, niyo mpamvu njye ntasinziriye. Shira umutima mu nda, fata iry'iburyo n'akabuza nzaza. Sinanze inama, nanze umugayo, niyo mpamvu njye ntasinziriye. Shira umutima mu nda, fata iry'iburyo n'akabuza, mawe nzaza, yeah. Nubwo uhangayitse. Yeah. Nubwo uhangayitse, shira umutima mu nda, fata iry'iburyo n'akabuza, mawe nzaza. Uwo munsi wari imperuka kuri so mwana wanjye, byihorere. Twahagurutse ahubwo dutangira urugendo rurerure tugoswe n'ibiruka umuriro mpaka mu birindiro byacu. Intahana batatu kwibuka inyuma sinakebuka, abo nsize mu rugo mbabwiye ko nzaza uruye bamaze kunkumbura. Semakamba nkitirimuka bati: "Imana ibarinde, tubafatiye iry'iburyo." Tukigera aho ngaho afande ati: "Nta rindi perereza, ngire ngo mwabibonye ko urugamba rwatangiye. Mbisubiremo bwa nyuma kandi bigishoboka, niba ushidikanya byaba byiza wisubiriyeyo, kandi niba turi kumwe gabanya katika doriya." Twese abari aho dukubita umurindi, ukuboko kumwe ku mutima ukundi ku masaruti. Tuti: "Ndiye afande, tusonge mbere." Tuzi intero yari imwe, insiro ntizabura abatabazi. Mugaba w'Iruseke na Nyamigezi nitwe mwumva ubwo dutabara nk'amaputo. Twashinze ibirenge ejo ngo batwumva, abahinza bashingura amabendera bitanumye, bati impago zabo amaguru bayabangira ingata, batwitiranya n'ikirunga cyitegura kuruka. Bukeye turara Rubange Shari Pemba na Mpura, turema inkota ikirere tucyuzuza amahoro ye n'inkoko ngo iratorana amakenga. None umuganga uziba benshi ahumanya ugukeka avurwa nande? Think again. Hi ha. Twarahiye akagasi kacu ko haba mu mvura y'amahindu cyangwa ku zuba ry'igikatu, haba mu munaniro w'akatarambika umusaya cyangwa mu nzara maragonga umugongo, ntituzareka rwose ngo kamungwe tureba, kabone n'aho byaba bitwara amagara ya bamwe. Gusa intambara nibwira agatsindwa mwana wanjye, n'uyitsindiho intaba yifuza. Burya bajyaho bakumva ko ari umuti usigaye ni abatazi ubunyazi bwayo. Ubundi byagakunze twakabanye mu mahoro, dore nicyo cyungura nk'umuryango. Ngaho rero mwana, dore nyoko ngizi inka zanjye, muzigabanya abavandimwe, zibakamira imirimo yo mu kabande, muyatire jyo n'abandi mideni. Nguyu umwana nakunze, nintagaruka abana banjye bazagabana ibyanjye, gusa byose bizabe mu bushake bwa nyina wabo. Ntari ibyo ntunze byose nibye, nuko nasezeye ntindagiye. Aho gupfa mu nga nzapfa kigabo, niyo mpamvu njye ntasinziriye. Shira umutima mu nda, fata iry'iburyo n'akabuza nzaza. Sinanze inama, nanze umugayo, niyo mpamvu njye ntasinziriye. Shira umutima mu nda, fata iry'iburyo n'akabuza, mawe nzaza, yeah. Nubwo uhangayitse. Yeah. Nubwo uhangayitse, shira umutima mu nda, fata iry'iburyo n'akabuza, mawe nzaza. Tugaruke muri unity narimo uwo batinya mbampawe kuyiyobora, ndasa n'ubaye iyo ku mukondo. Turimo abasaza bakuze cyane bari mu myaka 70, tukabamo ababyeyi basize abana, natwe abantu ureba incuke. Ubwo dutangiye tekiniki, babanza kugwashya ukiga urugamba akajurite nyinshuro ziva aho ngaho. Bukeye twamaze kumenyera. Sasa rero, mwana wanjye, ubusanzwe ubundi burya iminsi ntigira intege kugera kwawe nyirantarenga. Umwuko mu rura rugahinduka amazi, wakora irengwe rigahinduka imbagara, inkuba zikiyasa mu biganza, ubona bwirabye mu birenge. Ha! Umwanzi yaje kubona isi imyikaragiye impande n'impande, atabwa mu yombi. Abari baramuhungiyeho bakwira imishwara, abagore n'abana babo tubaha igihugu baratura, yewe n'abandi ntawe ubuhejwe. Amahanga yabafashe agacika ururondogora, tumenya twarashwe nijoro umucyo dukize amaguru, bariya bashenzi tujye kubarega muri Loni. Gusa ntacyo bari bagifite icyo gihe cyo kubikoraho. Urebye amazi yari amaze kurenga rugabano, nta rindi garuriro. Nyiri inkota wo ku rugo yari amaze kwifata mu karuma. Ngayo nguko rero mwana wanjye, sinjye wahera hahera urwo rugamba. Murakishyuka mwishime ngo abize amacumu y'abanzi, ingoma zihawe imirishyo, kuko u Rwanda ruzira umwaga. Aho gupfa mu nga nzapfa kigabo, niyo mpamvu njye nasinziriye. Shira umutima mu nda, fata iry'iburyo n'akabuza nzaza. Sinanze inama, nanze umugayo, niyo mpamvu njye nasinziriye. Shira umutima mu nda, fata iry'iburyo n'akabuza mawe nzaza. Yeah. Nubwo wahangayitse, yeah. Nubwo wahangayitse, shira umutima mu nda, fata iry'iburyo n'akabuza mawe nzaza. Get it, so, yeah.